Yesu ashimwe kandi Yesu ahimbazwe. Nahoze ntekereza, waba uri umusore, waba uri umukobwa, waba uri umumama, waba uri umupapa, ntabwo ujya mu rusengero, ukwezi gushira udasenze. Muri make, utekereza yuko Imana kuri wowe ari iki? Utekereza ko amaraso y'Imana, cyangwa se utekereza ko guhora uyisaba wowe nta utanajya n'imbere yayo ngo uyishimire, icyo kintu gitekerezaho iki? Wowe ubyumva ute nyine guhora uvuga ngo "Mana umfashe, Mana, Mana", uhora uyitabaza kandi wowe nta n'iri na rimwe urapfukama ngo uyisenge, utajya kuryama ngo uyihamagare, utabyuka ngo uyihamagare? Wowe nyine uba ubitekereza ute? Twe gufata Imana nyine ni umubyeyi wacu, turabyumva, ariko twe ko na wa mwana w'ikirara yarabangije iramureka, abanza ajya hanze amenye icyo umubyeyi asobanuye, arongera agaruke. Ugarutse, Imana ntabwo yakwanga. Ariko nyine ubanye ute n'Imana muri wowe? Umwaka ugiye kurongera, ubanye ute n'Imana? Icyo kintu mugitekerezeho neza. Mubanye ute n'Imana? Imana ni iki mu buzima bwawe? Isobanura iki mu bana bawe? Isobanura iki mu muryango wawe? Imana ni iki mu buzima bwawe? Imana ikomeze kubagira neza. Mwibuke kwiyambaza Imana, ariko mwibuke no kuyishimira. Mwibuke kuyisaba, ariko mwibuke kujya imbere yayo muri kwishimira. Imana ikomeze iganze mu buzima bwanyu. Imana ikomeze ibagire neza. Amen.